Ibiki? Ariko ngewe nimba nzi neza ko umurima batawuguhaye, wazanye izo Noneho rero reka nkwereke rero ngo ukurikize ababyeyi bawe. Nibyo ushaka, nibyo ushaka. Oya, mbaye nigendeye, ariko icyo nzi, cy'uriya murima ntabwo uzawujyana. Genda nyine umve mu nzara, genda umve mu nzara, kuko nureba nabi uri gutinda se. Ibiki? Ariko ngewe Ukurikize ababyeyi bawe, nibyo ushaka, nibyo ushaka. Mbaye nigendeye. Genda nyine umve mu nzara, umve mu nzara, kuko nureba nabi uri gutinda se. Yarakureba biteguye yuko Nta hantu nshaka kunyarukira. Ugereranye n'ikigako. Nshaka akazi kamushaka. Ntabwo fata subiza yabyinira. Se shaka, urarya, umaze iminsi ukora utazana amafaranga, bimeze bite ahubwo? Ibyacu mbere leta ngo ahita n'ubundi bikigira. Waba ubukene dufite nyine, hari ikintu nshaka kukubwira Kijyanye n'ibiki? Kigendanye n'ubuzima turimo nyine. Cyubaka cyangwa Cyubaka cyane ahubwo. Ikiragabo. Cyane. Gatatu ya. Urabona kariya karima nyine mu rugo bahinze, ukuntu wareka tukagurisha, wenda tukabatwara. Ntabwo numvishe. Urabona ko nyine ubukene dufite ntabwirirwa ishuri, nagira Imana akajyana nijoro, kuko ku manywa ntabwo Mbona na kimwe. Ugategereza nyine wumva. Ndakumva. Bitewe n'ubuzima turimo, waba ukeneye kariya karima mu rugo basize, urumva, tukagurisha, wenda tukaba twashinga nyine nk'akaduka nyine tugacuruza, tukareba ko twakwiteza. Ntabwo numvise ngagato. Kariya karima mu rugo basize. Katari hano, katari hariya hanjye, ariko. Ntabwo nyine ni se w'igihe. Uretse akarimo uvuga ni akahe? Reba, hari umuntu warumva umurima mu rugo bari batuye nyine bakiri, kuko nyine uri ari wo uriya duheruka gutezamo ejo bundi, wareka nyine tukawugurisha, tukareba ko twakwiteza imbere. Ese ubu buzima buriya bwishimye Ibintu kuvuga cyangwa ni ibintu bije bikuje mu mutwe gutya gusa, uravuga uti. Mbega muri make ushimishijwe n'ubu buzima turimo? Dukunda ahandi imitwe, dushakisha ahandi ibindi twakora, ariko iby'umurima byo wapi? Ya murima n'uwanjye barawumpaye. Rero ukuntu umbwira ngo ugiye kuwugurisha, ntabwo ndi kubyumva. Ibintu uvuga uri sérieux? Bifite n'impapuro, uriya murima ni uwawe 100%. Amaye nka none ibi bintu ntabwo ndangije. Uri sérieux? Sérieux njyewe. Urarwaye cyangwa ufitiye n'impapuro, urumva banyandikiye ababyeyi bacu bataragira gute, bataritahira. Urumva zifitiye impapuro. Ariko igihe wari uvuga ngo ibyo bipapuro ngo bakwandikiye bavuga ko bawuguhaye, ko nzi ko ntabyo baguhaye, ubundi wabizanye? Urarwaye cyangwa ufitiye n'impapuro. Buri gihe navuze nicaye. Reka ndanahaba noneho mvugize n'ukuri. Ibipapuro jewe, ibipapuro ibyo ushaka cyangwa? Ngiye nshaka icyemezo baguhaye cyerekana ko umurima bawuguhaye. Icyo nzi cyo ni igihe abarwaje gushyingura n'ibyo washyinguye, umurima wakabaye iwanjye, ariko ndemera ko tuwugabana ukanga. Ariko wari uzi ngo imyaka 9 yose uzi ko nabonye izuba. Kubundi bivuze ko iby'ababyeyi bacu basize ari wowe uzabijyana we. Hano rero ibintu by'impapuro muvandimwe, ubwiye ugenze na gakeya, sibyo? Ugenze na gakeya, impapuro wabyize. Njyewe nakubwiye ngo impapuro nizo nshaka. Igihe wahereye umbwira ngo nishake ngo mubwire ngo zinyereke, we zinyereke, hanyuma nuze ikibazo cyanjye giceceke. Gusa icyo nzi, uriya murima ntawo baguhaye. Impapuro ushaka, impapuro zonyine nizo ugenze na gakeya, uretse urabona ugenze na gakeya, impapuro wabyize. Zizane se. Njyewe nakubwiye ngo impapuro nizo nshaka. Igihe wahereye umbwira ngo zizane, wowe unyemeze, we zinyereke, hanyuma nuze ikibazo cyanjye giceceke. Gusa icyo nzi ko nazizanye. Sha, wakwitonze wamuvandimwe. Hari icyo mfa nawe? Niyo mbanza kugira izi nama, kuko ibi bintu bitware neza, sibyo? Bitware neza. Bwa mbere ntumbaza impapuro uri mutwara sibo, uri mudugudu, uri gitifu, urambaza impapuro. Kamubyiza ukuri, nkunda guceceka sana, ariko mu mutima harimo byinshi tugeze umenya. Mubyiza ukuri, uriya murima ntabwo wigize bago impapuro aherekana uvuga utaziza. Impapuro se ziri muri phone? Reka nkubwire wa mwana we, sibyo? Utangiye no kugenda. Oya, reka nkubwire wa mwana. Uzaho uzajya untunga icyuma. Ugende gake. Untunga icyuma. Ugende gake, ugende gake, kuko ubutaka hano ruginga, urumva ugifesibukinga. Ngira ngo ubyize. Ugende gake. Reka kuntunga icyuma, mbabarira, kandi ubike icyo cyuma niba ushaka amahoro. Uratuza. Tuzi bike, ariko njyewe nimba nzi neza ko umurima batawuguha, wazanye izo mpapuro. Reka nkwereke rero ngo ukurikize ababyeyi bawe, nibyo ushaka, nibyo ushaka. Njya mbaye nigendeye, ariko icyo nzi cyo murima ntabwo uzawujyana. Ngira ngo ubyize. Genda nyine umve mu nzara, genda umve mu nzara, kuko nureba nabi uri gutinda se. Yo kujya mbane n'umuntu nafite icyizere cy'uko nzabana neza nawe mu mahoro. Ubundi si ubwo wakurangiza? Nafata ibyanjye nkagenda. Utarancika. Dore se nimba wumva udakunda ubuzima bwawe. Mbikore. Genda nyine umve mu nzara, genda umve mu nzara, kuko nureba nabi uri gutinda se. Bwa butaka wabujyana utabujyana, ikizima cyo ni uko nzi ko buriya butaka batabujyana. Nafata ibyanjye mwaba mu ishyamba, mwaba mu marigori, Imana ni ibi mbaye ngiye. Imbere ahubwo ndakurangiza neza. Mbaye ngiye rwose. Ihute. Urumva ngo zabujyana wowe se kandi? Sha, reka njye mbike. Wabujyana utabujyana, ikizima cyo ni uko nzi ko buriya butaka batabuguhaye. Naba mu ishyamba, naba mu marigori, Imana ni ibizi mbaye ngiye.